Dore amafaranga yarabonetse sha. Twebwe ubu sha, turanezerewe. Amafaranga yarabonetse na. Mani mwajya muganya imiteto. Mbonyemo amirire. Oya. Oya, mbonyemo ikigage. Oya, nakwazaga ngo utankubita ni inkoni yegera hirya, uri kumva? Ni ibyishimo, ndi gusuza abantu bose, uri kubyumva? Eh, nubwo ko ntakwitayeho. Wareka kwibaza utubazo. Mwiriwe. Mwiriwe. Mbese ubu ntunduzi ibibazo by'amafuti? Reka ntabwo ari amafuti. Ngambwira amajwa yawe. Ese wemera ko urukundo rubaho? Habaho urwo nyoko yakunze so gusa. Nuko hari akarere nkwibariza akabazo, nsubiza yego cyangwa unsubize yego. Si uri kumbaza? Yego, oya. Yego. Aha. Ko njye ntarwo ngira, ese nemera ko rubaho gute? Nawe uruwe urwemera? Wenda rwemera rubaho. Ese? Aho ntarwo ngira. Ikibazo, ese ni iki cyatumye papa wawe yubaka inzu, akagura intebe, yewe akagura n'akabati, akazana nyoko akayibamo atamuhaye ikode? Nuko yashaka kunteza ibibazo by'isi. Hari ikindi yashakaga se? Aho nakumvisha, hari ikindi wifuza kumbaza? Aha ntabwo cyabura. Ese kuki? Ndambiwe amanjwa yawe. Oya, reka Vuba vuba. mubaze, Imana yaremye inyamaswa y'agafundi Yari ihagaze? Nirema akayede. Wari uhari? Uri kumbaza sinari Uzajya kubaza. ubwira amanjwa yawe rero. Uri kumva? Bansubize, Imana yaremye inyamaswa y'agafundi. Mbwira ikintu kiri buvemo amafaranga. Amashyi. Ndi gushaka amafaranga. Uri kuyashaka? Yego. Amafaranga. Ese amafaranga abaho? Iyo atabaho se nakabaye ndi kuyashaka? Bwire sibyo, amafaranga ntabwo abaho. Reka ngusobanure neza ko amafaranga atabaho. Ejo bundi nafashe inote yanjye nyandikaho izina ryanjye, uri kubyumva? Ariko iyo note ntiragaruka, kandi ejo bundi nabonye indi. Amafaranga abaho? Mu bwenge bwawe. Amafaranga ntayabaho. Umuntu w'umugabo uricara ukavuga, ukabaza padiri ngo ni umugaturika? Ye, ngo ushobora kuba umugaturika utari umukaturika, urabyumva? Amafaranga ntabaho. Ye. Burya ni nk'uko bavuga ngo umuntu Bamubaza. Reka nkubwire. Wambajije ibibazo byinshi. Reka ngusobanure impamvu nakubajije Umva, ibibazo wambajije byose. ibibazo byinshi. Ah, Nanjye reka nkubaze. Ikigo cy'indero urakizi? Ndakizi. Kirakora? Ni kirakora. Jyewe nawe bakuvura. Nanjye ejo bundi navuyeyo, ariko igihari hari igitanda cy'umurwaza cy'umurwayi ntajya toka uzagwiyogwa. Shamuvana, ubabarire kukurenganya pe, sinari nzi ko ari cyo kibazo ufite. Naho ubundi nta kibazo cyanjye pe.